Mukamana mwamini mu byafungiwe afungiwe n'inyandiko mu munyandiko mpimbano avuga nyirango barabisobanura bagiye kubishaka barabibura bahita bikoresha ibintu babona ko byanditse n'ikaramu urupapuro rw'impimbano ahubwo n'urunguri n'uwo twari giye twibwa none ikibazwa ni iki inyandiko yakwitwa impimbano gute abayanditse twebwe turahari uvuga ngo ngiye wabaye umwanditsi wayo sinigeze mpamagara mu genza cyaha ngo mbazwe iby'inyandiko mpimbano ndi umwanditsi mpari ndiho abo ngabo bahamya uwo hasi we ntazi na Sibomana habi ya mbere Said wa aramuzi ariko rebe nawe ntibigeze banabisinyira Said yagiye kubaka amaranga muntu yandika amazina narebe ntibigeze banamusinyira Waba ufite inzozi zo kwihugura mu by'indimi n'ikoranabuhanga mu Bufaransa cyangwa kuminuriza muri Canada? Ubu wazikabya hamwe na Kirabove France kuko babikugiramo kugeza bitunganye. Kirabove France kandi ifasha abifuza gutumiza ibintu bigezweho iburayi, ikaba n'igisubizo kubifuza kurangura ibicuruzwa byuje ubuziranenge n'abatsindiye amasoko bifuza ibikoresho bizatuma bahacana umucyo. Ku bindi bisobanuro wabakurikira ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresi ubona kuri ekara yawe. Ibihe byiza mwese mukurikiye ukwezi TV muri mu Rwanda cyangwa se n'abadukurikiye bari mu mahanga hirya no hino. Uyu munsi turi kumwe n'umushehe yitwa Shehe Gatete Musa, n'umwe mu muryango abakurikiye ikiganiro twagiranye n'uwitwa Saidi. Ku bijyanye n'umuryango bose bakomoka ku musaza ubabereye sekuru witwa Sibomana Saidi, ngira ngo ni ikibazo kigendanye no kutumvikana kw'abagize umuryango ku bijyanye n'umutungo nkuko amahame y'umugabo wacu abidutegeka kandi nkuko ari uburenganzira bw'abavugwa bose muri iyi nkuru. Uyu munsi turi kumwe n'umwe mu bavuzwe na Saidi kugira ngo tumenye urundi ruhande mu by'ukuri icyo ruvuga ku kibazo bafitanye nk'umuryango ndetse n'icyo batekereza ku nzira iboneye yo gukemura ikibazo cy'amakimbirane ashingiye ku mitungo yasizwe na sekuru, cyane ko byamaze kurenga umuryango bikagera no mu nzego bwite za Leta ndetse no mu nzego z'ubutabera. Murakoze. Nk'uko mutangiye mubivuga, nitwa Shehe Gatete Musa, aba nanjye nkomoka kuri Saidi Sibomana. Abavandimwe batanze ikiganiro ubushize nawe bakomokaho, we bakomoka ku mwana w'umuhungu witwa Mugaragu Ali wari uwa Sibomana, njye nkakomoka kuri Mukandengo Fatuma, ubwo urumva ni babyara banjye. Mukuri rero ngira ngo ibiganiro by'ubushize ndabikurikiranye byombi, ndabyumva neza, kandi nkatangira n'abashimira Ukwezi TV ko mwaduhaye umwanya natwe kugira ngo dusobanure mu by'ukuri. Mbabarire, tunabonera no kunenga wenda abandi bagiye batangaza inkuru noneho bakazigira nk'impamo, ntibatanaturebye batanatuvugishije kandi duhari kuko Saidi Sibomana afite umuryango mugari cyane, ariko bagafata uruhande rumwe akaba ari rwo bemeza gukora ubwabyo. Ubwo rero ngira ngo dutangire tubabwira ikibazo uko kimeze. Ni ukuvuga ngo Saidi Sibomana yari umusaza, ngira ngo nkuko byahise no mu biganiro bishize simbitindaho cyane, yari afite abagore batatu. Abagore batatu, babiri bakaba batuye i Kanombe hano mu Busanza, hanyuma umwe akaba yari atuye hano i Nyamirambo aho bita kuri 40. Abo bagore babiri bo mu Busanza hari Kanombe nibo babyaranye, yabyaranye abana. Umukuru ari nawe dukomokaho witwa Nyirakamigiri Aziz, babyaranye abana 8, hanyuma umutoya babyarana abana 10, hanyuma undi we ntago w'i Nyamirambo ntago bigeze babyarana umwana n'umwe. Hanyuma muzehe mbere y'uko yitaba Imana muri 93, nk'uko kwabiberetse cyangwa se mufite irage, ni ukuvuga ngo ya umutungo we bimwe bya Kinyarwanda yawugabanyije uko abyumva cyangwa se awugena uko abishaka, icyo yise irage, umurage wa Sibomana Saidi, Kigali ku itariki 3/1/93. Amajije kugena uwo murage rero
sinzi niba twagusomera abakunzi cyangwa se niyo wavuga muri make ibihukubiyemo ibihukubiyemo rero muvuga ngo yagaragaje ko afite abagore batatu aba bagore batatara n'abavuga amazina muri abagore batatu hakaba umwe ni uriho n'abana be bose umutoya muri we witwa Nyirajyambere Hasina agaragaza urugo rwa kuri sambuye yarafite yigabanyije igice kimwe agiha Nyirajyambere Hasina n'abana be ikindi gice akigenera Nyirakamegeri Azizi n'abana bari we dukomokaho noneho arangije agaragaza indi mitungo yarafite muri iryo rage igare inka n'icyo agaragaza nabyo uburyo yabigennye hanyuma arangije agaragaza abana be buri mwana wabonye umurage akagenda muvuga aha nkaka mumbabarire se nkuga kumuza kuko kari mu bisobanura ibyo dushaka kuvuga aha umusaza aragira ati umutungo wanje nari mfite igare ibyo byose twabivuze arabigaragaza arangije aravuga ati nkera bahizi muhamudu nta mugabane yabonye mugaragu ari yabonye umugabane sanze bahi mugabane mugaragu ari ni nawe se wabariya bafungisha nyirasenge mukamana mwamini bamusaba umunani cyangwa se basaba kuzungura sanze bahi gashabani yabonye umugabane umugabane we munigaba haruna yabonye umugabane we mukamana safiya nta mugabane yabonye mukamana mwamini nta mugabane yabonye mutoka mukamana mwamini nuri ya mukecuru nyine bari abafungisha abisenge nezawe mutoka mbari muhammed nta mugabane yabonye hanyuma arabisobanura agaragaza ko abatarabonye umugabane bazabona mu mutungo w'ibyanyina ikindi yongeye hano inka y'inkwano mugaragu ari agomba kuyibona mugaragu ari nuri ya nyine se wabariye ruvuga ngo avuga ko iyo nka yatayibonye uko abasaza bakera bashakiraga abana babo bakabaha inkwano ati nta namuhari ko azayihabwe mu byanjye iki rero kigaragaza yuko aba bana bakagombye kubaza umunani icyo bagomba kubaza aha bagomba kubaza inkwano ya se ise yabemereye ngo nibaremereye se wabo wabyara ntayibone iki gihe mu byase bumana kandi se umuntu yasize abisobanuye ko bigomba kugira hanyuma ibindi musaza yasobanuye bya urugo rwe rwi hari inyamirambo asobanura urugo rugo narwo ruhema imiryango itandukanye n'abanyiraryo mbese irage ryose arisobanura neza arangiye iyo kopi wenda nkunganiye gato iyo kopi giriho ngo inzi niyi reba hangaha igizwe n'imiryango iniri ya kanaka ini ya kanaka niko bimeze niko bimeze niko amaze ameze yaravuguruye gusa mukamana mwamini yageze aho urumva ukuntu imyaka ni myinshi yarahavugurura rahakura hameze neza ntabwo hameze nk'uko hari hameze icyo gihe n'amafoto turayafite uko hari hameze n'uko hameze ubu ngubu ariko inzu nta cyahindutse uzi ko bitemewe ko inzu igira icyo uyihindura aho kuvugurura ibiriho ngo rero nkubwiye nti nuko nguko bimeze ariko atari guhindura ishusho ahubwo wenda kuba bavugurura guhindura se nyiri umutungo uko yagiye avuga ati iyi ngiyi izaba ya kanaka izaba ya kanaka uko yabivuze muri uru rwandiko niko bimeze ubu uyu munsi uko yabivuze niko byaba niko bimeze kubera yuko ubu bitari byagabanywa byari bigeze igihe cyo kugabanya turubuze kubigeraho ndabisobanura n'ubu bari ahubwo bahita bagana inkiko noneho irirageze rasobanura asoza agira ati Sibomana Saidi atanze umugabane ariho ari muzima abagore n'abana bose bahari babyemeye nta wagize icyo abinengaho Sibomana Saidi nguyu hanyuma abagabo nabo murabibona bari bahari harimo abakwe bini muri rirage rero abakiriho kuri aka kanya bageze kuri batanu ngiri naryo mwarireba bageze kuri batanu bose bariho harimo umwanditsi Armia Shabani hakabamo Mukasa Muzamiru ariho hakabamo Nyirajyambere Hasina umugore muto yariho hakabamo Ntaganzwa Musafiri nawe umusigire w'umuryango ariho ibyo byose muzihe arabisobanura asobanura uburyo umutungo we uzagera noneho bigeze igihe muri 2005 umusaza yaje kwitaba Imana ariko mbere yuko yitaba Imana arwaye amaje kuremba muri 2004 ku itariki 29 z'ukwa gatandatu yaje gutuma delegation cyangwa se intumwa ngo mwisambuye zimuhere umwana witwa Muhamudu agifite n'agatege n'abandi yajyaga baha nkanjye yarampaye na Sayidi yungu navuga yaramuhaye
eh aramuha yamuhaye ikibanza kigiranye n'icyanjye icyahita kigurisha muri 2 ngira ngo za 2003 cyangwa se 2002 gutya noneho ahita kigurisha ubucyage kiracyana hagifite n'agaciro ahubwo bikadutangaza kubona yavuga ibyo abandi bahawe we atavuga icyo yahawe wenda ngo akite ngo cyaba gihimbano aho ngaho wenda turahagera inyandiko y'umura y'umugabane rero yaje guha umwana we atuma delegation delegation nanye nari nyirimo none iyo nyandiko igitangaje iri muzifunze muka cyangwa zizabaye impandaro yuko mukamana mwamini amari minsi 21 yose muri mwibohero cyangwa se sinzi ukuntu twabyita hano muri brigade akurikirana mu nyandiko arishinjwa inyandiko mpimbano namwe basomyi cyangwa se abakurikiye TV nabandi bose turebe inyandiko turebe uruhare mu kamana mwamini yaba yifitemo kuburyo ishobora kuba yamufunga ari nacyo kirega kurikiranwa kuri aka kanya inyandiko y'umugabane tariki 29 z'ukwa gatandatu 2004 Kanombe njewe Saidi Sibomana mpaye umwana wanje umugabane umwana wanje witwa Nkerabahizi Muhammad mwamwumvise mu murage hari ko ndi mutabatarabonye witabye imana uwo mugabane we wabana yasize bavutse ku bagore babiri uwitwa Kanakuze Judith wariho Mukamusoni Emerita ariho uwo mugabane ni isambu ifite metero 70 z'ubutambike kuri 42 z'ubuhagarike kwa kundi nyine yavuze ati muhere ku rubibi rwo kwa muri hano mugeze ku nzira kuva munsi y'ikawa twarapimye dusanga nibi njye ubivuga ni nge waruri muri iyo delegation narindimo ni inyandikira hangaha ni nge mwanditsi wayo igitangaje umwanditsi w'inyandiko ifuze mwamini ntago ndahamagarwa ibyo turabigeraho abahawe ntiyahamagawe abagabo bahisinyeho niba nta numwe wugeze ahamagarwa niba urumugeza cyaha ngo tubazwe inyandiko ishinjwe umuntu ifunze umuntu ariko mwamini arifungiwe kuri inyandiko mpimbano hanyuma abana ba Muhammad yasize na Kanakuze Judith na abana be urugo Kanakuze Judith ni umugore wa kabiri wa Muhammad ko Muhammad nayo yarafite abagore babiri agenda agaragaza metero mucamakeya hano ya bari yababonye na bari yabandi babonye noneho wenda mu guhina abagabo bari bahari abagabo bari bahari hari mpawe n'Imana Bonaventure ariho arahari n'ubu ngubu ehe Mbonigaba Claude arahari nubwo adatika nombe yimuke gitarama ariko ariho ari mu Rwanda ari mu gihugu Mbonigaba Haruna Mbonigaba Haruna ni wa mwana wa muzehe wamwumvishije uri mu bana bahawe umugabane icyo gihe hariho nawe aradusinya hano kuri nyandiko yitabye Imana Semuhire Athanase arahari iyamuremye Vedaste uyitabye Imana Ntaganzwa Musafiri niwe wamusigira umuryango uvugwa mu irage nawe yari ahantu umwana wa muzehe imfura ya nyiragira mbere Hasine wamugore muto ya nawe uriho sanze umuhire Hashim nawe ni muri umuntu Musafiri ariho niwe yari ari hano icyo gihe muzehe aha umwana we hanyuma Ndayisenga Musa ni umwana wa murumuna wa Sibomana Sayidi nawe ariho hanyuma umwanditsi Shegatete Musa ari we bicaye imbere yayo winyandiko hanyuma abakenye ntabwo ihangane gatoya abahawe umunani Kanakuze Judith ariho utanze umunani ehe nyirankezi ryayo Asuma ariho mu mwana wa Muhammad ku mugore mukuru wa wundi bahozo bavuga hano hanyuma utanze umunani Sibomana Saidi ibi yabikoze ariho aha rero icyo navuga cyangwa se aha niba mbyibuka neza ku cyo bitinyandiko mpimbano bavuga ko uru rwandiko mwarwanditse 2004 mu kwezi kwa kangahe yego ku kwezi bo bavuga ko uko bavuga bo bavuga ko icyo gihe rwanditswe yego so mana yitabye imana so ku rwanyo yari yitabye imana ibyo ni byo tujye gukurikira ariko ibyo namwe murabizi ariko bavuga niko bavuga turabyumva ariko turabisobanura neza cyangwa dutanga n'ibimenyetso ndetse bavuga ko nafite attestation de décès cyangwa se cyemezo cy'uko umuntu yitabye imana yego kigaragaza ko yitabye imana muri 2004 yego mwe mukashaka ikindi kimpimbano yego niko bavuga kigaragaza ko yitabye Imana 2005 ibyo turabisobanura cyane rwose tubitangire n'ibimenyetso byose birahari imbere yanyu reka nicyo twabashimiye kuko iyo mutaza natwe kutubaza ku rundi ruhande ntabwo ukuri kwari kumenyekana ariko amahirwe buriya ntabwo abantu bose bakora kimwe turabashimira ni ukuvuga ngo rero iyi nyandiko nitwe twayikoze icyakwibazwa hano iki
icyakwibazwa ni ukuvuga ngo inyandiko muzi yatanze ariho nubwo yari arwaye ari inyamirambo twaragiye aho yatubwiye turapima urabona ko harimo abantu batandukanye batandukanye harimo abana be harimo abana be nka batatu ntaganzwa uyu Hashimu na Haruna harimo ngiyewe umwuzukuru we none ikibazwa ni iki inyandiko yakwitwa imimbano gute abayanditswe twebwe turahari uvuga ngo ngiyewe wabaye umwanditsi wayo sinigeze mpamagara mu shinjwe cyaha umugenza cyaha ngo mbazwe iby'inyandiko mpimbano ndi umwanditsi mpari ndiho hanyuma abahawe kana kuzara hari Judite nyira urungunyira ntiziryayo asuma abahawe barahari aba bagabo bose umunani uretse babiri bitabye imana abandi bose barahari ubutumaje kumva rero bimeze gutya twahise kwihutira kujya inyandiko ngiyi nayo iragaragara duhita twihutira kujya kwa noteri dukora inyandiko ihamya inyandiko yo ku itariki 29 kwa 6/2024 twebwe turiho duhamya ku inyandiko ari yacu niba ruzabaza azanatubaze twe tuzabisobanura ariko ubwo kuri gutashakwaga kuko twiwe duhamagara twe nicyo twibaza bari kumenya ukuri kandi nabwo ariko kwashakwaga icyashaka kwa rugufungishura mu kecuru ibyo turibuze kubigeraho kuko iyo kuri gushaka ku inyandiko bari guhera kuri abo bantu bose twese turiho twakoze na initiative twebwe mu rwego rwo kugira ngo dufashe n'uriya mukecuru turakemura ibibazo abariho tujya kuri noteri wa leta urabibona ni noteri wa leta ntago ari uwigenga duhamye inyandiko ko ari yacu ariko twashyizeho imikono imikono ari yacu turabyemeza urabona n'amakopi y'amarangamuntu yacu yose ariho hangaha ibyo rero birangiye Mukamana Mwamini afungirwe mu byo afungiwe afungiwe n'inyandiko mu nyandiko mpimbano avuga ngira ngo barabisobanuye mu buryo bugeze ibyo bavuga rero ngo yakozwe ngo Sibomana Said ngo yaritabye imana niba bavuga ko ngo iyi nyandiko mpimbano yego yarafungiwe yafunguye hakoreshejwe inyandiko mpimbano nyandiko mpimbano bagaragaza harimo attestation de décès ibyo na yego acte de décès ngo ibyo bimwe abikuye mu gatenga yego ibyo kirakiro turabisobanura indi muyikura ibutare mu gihe ishakirwa aho umuntu yitabye imana ari ibyo turabisobanura neza cyane no kuvuga ngo inyandiko igaragaza uwapfuye urayibona cyo yego nawe uri umunyamakuru uri umuntu usobanukiwe urumuriza amategeko y'u Rwanda iyo nyandiko igaragaza ko yapfuye tariki 25 z'ukwa 9 2025 mu mezi atatu ngira ngo iyo nyandiko ikozwe iyo yakozwe ku itariki 29 z'ukwa gatandatu 2024 ngibi ubwo ni nyuma y'umwaka kuko muzeye ikoza arwaye yego hanyuma aho yapfiriye Kicukiro gatenga aha rero uko nziza ko kugira ngo usobanure niza iyo mubisobanure mbikwereka ni ukuvuga ngo muzehe yarabaruwe urabona irangamuntu ya muzehe ingiyo nta niyo bafite ahubwo bo icyo barega umukecuru nyamuniko mpimbano nibo bayikoze ndabisobanura nibo bayikoze Tereza n'ikirego umukecuru amaje kugitanga Mukamana Mwamini nuna gitanga no mu rwego rushinzwe kugenzura inyandiko mpimbano rwabigenewe ni ukuvuga ngo nawe uri umunyamakuru dusomere wenda bitaza kwitwa ko ari njye urimo gusoma ibitanditseho uwo musaza yitwa nde yitwa Sibomana Said sitwa Sibomana Said mwene nde mwene Murego ise ni Murego hanyuma nyina akitwa Muhimpundu Muhimpundu siko bimeze ise ni Murego nyina akitwa Muhimpundu genda undiza ibikurizo mpapuro bizu kwite kugira ngo ntaza kugira Muhimpundu sibyo ni Sibomana Said mwene Murego na nyina Muhimpundu hanyuma reba hano dusomere naha ngaha kuri iyi icyo cyemezo kigaragaza ko yapfuye ni ndu Sibomana Said Sibomana Said yego hanyuma nyina kandi bahari bisuri nyo ngaha yego nyina ni Muhimpundu yego ise ni Murego birahura ni biri muranga muntu yego iranga muntu yo muri Kanombe sibyo gatenga ni hehe ni Kicukiro yahoze ari Kanombe okay hanyuma noneho tuze tugaruke hangaha iyi ni attestation yabo Saidi ni wayishatse sibyo Saidi ni wagiye kuyaka
reba aho hasurinye aho bagiye hasurinya urebe Sibomana yitwa Murego nyina kitwa Kankuyo Kankuyo hano mwiranga muntu ninde ni muhimpundo uyu Sibomana nuwa hehe ko tutamuzi twebwe ubusi urupapuro ruhimbano n'uruhe ubuse urupapuro urabona urupapuro urabona twagiye kuruhimba dushyira ibintu muri uko ugiye gutanga iki cyemezo cy'uwapfuye ni ibintu biza muri system ntago ari ibintu uhimba bo bagiye kubishaka barabibura bahita bikoresha ibintu urabona ko byaretse n'ikaramu urupapuro ruhimbano ahubwo n'urunguri n'uru twaregiye twibwe no kuvuga ngo reba ahangaha rero ngo ni Kankuyo kandi hano ni muri ni muhimpundo ni nabyo biri muranga muntu ye noneho ahantu bagiye kurwaka urabona ahangaha ni muri Kicukiro cyangwa yahoze ari Kanombe ni hehe ni Nyarugenge hanyuma ariko ngo attestation de décès isabirwaho umuntu yapfuye ari yaratuye yapfuye ari Nyamirango muri Rweza amenyo none se ikibazo nakubaza attestation de décès attestation de décès no kuvuga ngo igihe ugiye kuyaka igihe biri muri system ahari hose mu gihugu wabisabira wabisaba icyangombwa gusa bipfa kuba iri muri system hanyuma yingi yise yo iyi iri iyo muri Rweza amenyo igaragaza umwirondoro utari wa Sibomana uhabanye n'umwiranga muntu uyu ni wo tugiye guhabwa gaciro ko kuburyo uyu mukecuru ashobora gufungwa yitirirwa ko yakoze ibintu bihimbano icyo ni kibazo buri wese yakwibaza none ugahindukira aba bagabo uyu nguyu aba batanga buhamye sibyo urebe kuri aha ngaha hariho abuzukuru ba Sibomana nyirankezi rya yasuma wazo umwumva hariya ari no mubahaye n'umwana wa Muhamudu hanyuma hakaza nundi Musoni Muhamedi akaba umwana wa Mukande Mufatuma ni bose n'abana ba Sibomana nabuzukuru abo ngabo bahamya harimo uwo hasi we ntazi na Sibomana Inzaje bwa Mifrodo wa Yego ni shusho ya Sibomana ntayise Habiyambere Said wa aramuzi ariko rebe nawe ntibigeze banabisinyira yaragiye Said yagiye kubaka amaranga muntu yandika amazina narebe ntibigeze banamusinyira inyandiko ntisinyeho ikituma twe tuvuga ko ari fujyari hanyuma hano hari amajwi umundi nayumvisha abantu yuyu Said tumubaje tuti wagiye gusinyira umukesaza wacu gute waruzi neza uyu musaza ati musaza nari muzi atari ko Said yangezeho ansaba kugira ngo njyewe nze kugira gute nze kumusinyira agereza mikrofoni Waranamwibukaga ahubwo kuryo yanakubwira ngo sogokuru wacu ukamwibuka ndamuze uramwibuka ye ariko nuvuga ngo we nako nubwo mwemwiye mujya kumusinyira wahaye mwamuhayiranga muntu gusage arese igihana ajya gusinyisha ibye arangije abagurira soda tu nico nta kindi bibazo ubwo se agwa yarayimaye ko yambwiye ngo azambwira nategereza nkahe n'uwo mutipe urise nawe nta mafaranga yamuhaye Ebe nova ngo buri yishye barabaye bimukoreye nyine gusa ya mwezi mugo byoroshye kabise Said ebona yaduteje ibibazo mu muryango ubona wa mukecuru nyine baramufungishije ngo bibe asi afunyisha mama mudaki wazayi baramufunze nyine buri abya ba Said nyine baramufungishije gusa urumva urumva ibyo bintu barabavanye barakora ari ukuri kweri Nagarokore nimbaraho bigeze. Naho bigeze aho kuzumva banaguhamagaye kubera kurumva nawe warabasinyiye.
Eh uzumva babiguhamagaye mu kora kurumva ibintu barimo baragenda bakora ni ibintu byo kugenda bahimba himba ibintu bashaka bafungisha abantu nuko nyine byari naho bibaze bigeze kabisa Wanjye buriya yongeye no kumpa magara ambwira ngo sinzi ngo byabashaka ko ngo kumusinyira ngo kumusinyira ngo kumusinyira ngo ngo Ukora ibintu bibiye bya magende bakora Said mugara nyina mana aguha nk'umufanimwe urabizi twese turabafanimwe urabizi ko yisubi mpamagara urambwira ngayibana ariko se bano bari birimo baransinyisha ibintu bimeze bitu kwambwira namagambo yakubwiye yakubwira ngukuntu ngo murumuna wacu ngo yabaye sinzi ibyo byabyibuka bya bintu byose wamwiye wallahi ngina kugira inama nk'umuvanimwe muzaba mugemo uzajya binyanga mugaye umuntu ntazagukoresha ibintu by'amakosa zarashinduka bikuzaniye ibibazo Uko arimo aragenda akora ibintu none se twese turabavanimwe turabavanimwe none se ko arimo kugenda gusinyisha rubana twebwe riduhari kujya ataza gusinyisha abavandimwe bazi ni uwo musaza bazi banamuvuka akajya gusinyisha abantu batabarubana nuko bavuga ni ibintu by'amanyanga nawe urabyumva rero iyi fofe atansiye atazanya kugira ibindi gukoresha wallahi Iwa sawa sawa santi sana nagiye ngo bikubwire ko nakora kuvuga ngo birimo yagira biteza ibibazo n'ubwa mbere mwe yaranga muntu yaranga ndumva byumvikanye arambesha mbona ko ari ibintu by'amanyanga nyine ndamunda gusa wapi yarambesha naramwihoreye ngo muntu gusa cyangwa mu ifoto iranga muri original Okay, sawa inshallah. Mwenyezi Mungu abyoroshye inshallah. Ewa ni ajandi makuru y'umba barumbwire bana nk'umuvandimwe bana. Ubu ndakubwiza ukuri umukecuru arafunzwe wallahi. Sawa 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 sawa. Ngaho umva iyi rero yitwa authentique uburyo yabonetsemo. Aba bagabo urabibona nta sinyatire ziriho. Urabibona imwirondoro si w'Imana twe ntihago tumuze. Noneho rebe iyi ngiyi noneho iri no muri system naka kanya ubu wowe authentique yakwitwa iyihe muri izi nyandiko zombi ubundi mu mategeko ntabwo za mategeko cyane ariko kubera ibibazo bituma umuntu abaza ukanagisha inama batubwiye ko urupapuro nk'uru rwandikwa n'intoki haba rwometseho ruherekejwe kugira ngo ruhabwe agaciro ruherekejwe n'inyandiko y'icyemezo cy'urukiko kiri hehe bakerekana ntacyo bivuga ngo igihimbano ni iki ngiki kuko amazina y'umusaza ariho na mwirondoro yose cyakiwe muri kicukiro kuba uvuga ngo byakiwe hariya ubu ngubu uburenganzira umunyarwanda n'ubu mu gitondo bahoze ngira ngo babisobanura iby'irembo ni umunsi cyo nakize ko yego ahari mu system upfa kubyakubivise gusanga muri system gusa kandi nta kindi wakora ngo ubishyiremo nta kindi wakora ngo ubikuremo ntabwo ari ubwo rero icyo ngicyo nawe ubwawe ushobora kureba nyine none ikindi kivugwa rero ikindi nashobora gusobanura kuri iyi ngingo murebe iyi bamaje gufungisha uyu mukecuru amaje gufatwa mbese ajyanywe muri brigade abazwa izi nyandiko nongere nibutse abadukurikiye ko ibi nyandiko nimba nabazwa n'ebyiri ya mbere ni iyi ngiyi twayisobanuye adafitemo uruhare mu ndebere izina rya mwamini mukamana riri hehe hano ntari mu batanze ntari mu bahawe wakabaye wowe mwanditsi yes ari ngiye wahubwo uri kwisonga kuko iyi nyandiko ni ngiye wayanditse n'umukono wanjye kandi ndabyemera narabyemeje nanga ndabishimangira kandi ngiye nushaka no kumbaza mbaze rwose niba no kubifunga ahubwo bifungirwe nge naba bagabo naba bahawe ndakurahiza ukuri kw'Imana ko nta muntu wigeze ahamagarwa mu bugeza cyaho kuri iyi nyandiko ifunze mwamini yakurikiranwe n'ubu ngubu tuvugana ngira ngo ejo Said yahoze byivugira ko bongera kurarama kandi ibyo bavuze biraba turabisobanura ibyo bavuze biraba 90% nibagaruka turashima Imana ariko aca ibikuba ko aribo barengana n'iki hanyuma ikindi gihamya ko muzehe ndacyaguha ibihamya bigaragaza iyi nyandiko ko ari ukuri iyi ni inama y'umuryango
waguye wasibomana ibibazo bimaje kuba umuryango wahise uterana uyu musafiri wa wundi ntaganzwa umusigire w'umuryango umwana wa muzehe w'umugore w'umutoyi yahise ahamagaza inama igitaraganya inama muri abantu bayitabiriye inama na abantu bagira kuri 33 harimo umugore wa muzehe uriho harimo murumuna wa muzehe uriho musaza harimo ariko iyo nama se bavuga ko harimo mushiki wa icyo turakigira wasinyiwe icyo turakigiraho iyo ni yindi nizabagaho mbere muri za 2000 yari muri Ramazani y'umwaka ushize ni muri 2002 iyo turayigeraho kuko nayo iri muzimu ufunze turi buze kubigeraho bya safi noneho iyi nama rero yateranyeje ubundi ku itariki ni itariki 20 itariki 3 cyangwa 2 yateranye ku itariki 2 z'ukwezi kwa 4 n'ejo bundi umukecuru amaje gufungwa umuryango wose uraterana abandi bose bari mu guhamagazwa bigama ngo nabandi barajyamo umuryango umukuru w'umuryango umusigire niwe watumije inama mu myanzuro y'inama rero niyo nagira ngo inama ijya kuba hatumijwemo n'inzego z'ibanze z'akagari nabuzo zakoze raporo nayo umuntu buze kureba raporo ngiye inzego z'ibanze noneho iyi nama y'umuryango icyo yemeje abanyamuryango bemeje ko inyandiko yo ku itariki 29 z'ukwa gatandatu 2004 si yayindi si yingiye yingiye Muziyaha Muhamudu ko Sibomana Said yatanze umugabane awuha umwana we witwa Nkerabahizi Muhamudu ari ukuri yaba bantu bose barabyemeza harimo muri umuntu wa Sibomana uvuga mu irage harimo babana be harimo bose n'abatari bari muri ryarage barabana icyo gihe abandi batari bavuka bari muri iyi nama ari ukuri kandi bemeje ko Sibomana yitabye Imana ku itariki 25 z'ukwa 9 2005 sibyo bihura nibira ahangaha abanyamuryango bose barabyemeye inshuti ze hano harimo abakwebe turi buze kugenda tubasoma anamazina n'abaturanyi ba hano bahari Kanombe ubusanza n'abaturanyi ba hano Inyamirambo inama yabereye muri rwarugo rw'Inyamirambo bose bemeje ko itariki muzi yapfiri hariye uvuga ngo umuryango wose urateranye wemeje iyo tariki abavandimwe itariki muzi yapfiri ho bayikuye hehe uwese bararusha nyina mukamana mwamini warwaje umurwaza umusaza akamuherekeza akitaba Imana abaturanyi bakaza umuryango muri umuntu w'umugore we bose bakemeza itariki abandi bati iyo tariki siyo hanyuma amasezerano y'ubugure bw'ubutaka ibintu nabyo turi buze kubigeraho kuko kimwe nifunze mwamini nabyo biriho y'ubugure bw'ubutaka sibyo yo ku itariki 11 z'ukwa 7 yubitwa aha Mwamini Mukamana yagurishaga ahagarariye umuryango wa Sibomana Said yagurishije umuryango wemeza ko wari ubizi amafaranga yavuyemo ko ari 10 million ayo abitswe kuri banke y'abaturage ategereje kugabanywa nk'uko biteganywa mu nyandiko y'irage umva nta n'iryo faranga yigeza kuramo nta n'ifaranga yigeza ari amafaranga arahari impamvu yabiteye nuko byagaragazwa n'urukiko mu nyandiko yo ku itariki ya 30 z'ukwa 3 2003 y'ubuyobozi bw'umudugudu wa Radari bugaragaza ko hano hari harimo amakimbirane umuryango urabyemeza ko yagurije kubera amakimbirane yari ari muri umuntu urenganzira ntabwo yabikoze ku bwe umuryango wamuhaye intumwa murebye no mu bamusinyiye harimo abana bageze muri 3 cyangwa 4 bari bamuherekeje kuko umuryango ari w'abatoranyije kandi abo bana bakaba ari abana bande babakomoka kuri Sibomana babakomoka kuri nde kuri Sibomana kuri Sibomana Said hanyuma wenda ntabwo turi buje kubijyamo cyane abadukurikiye babyumvise Shehe Gatete Musa ndashaka dufasha kumva mu byukuri iki kibazo nk'umuryango yego ubona uburyo cyakemurwamo cyarangira hataraje abakigate mu muryango bikwiye gukorwa gute urakoze ku kibazo cyiza ariko nagufa nagusaba umuntuye nkabanza nkavuga ku cyo wabajije cya yanyandiko ya yasinyweho na yiregura mukecuru turebe n'uruhari yaba yifitemo no kuvuga ngo nkuko twabivuze muzi yamaje kwitaba Imana hashize igihe ejo bundi mu rya mukecuru nibwo yagize igitekerezo aravuga ati ndashaje ndarwaye ese
ibintu byashyizwe ku murongo ko iri rage ryari rihari abenshi ntibari banarizi ati washaka uburyo ibintu byashyirwa ku murongo bikaba byanagabanywa bikaba byashyirwa mu buryo n'uvuga ngo wa mutungo nyine wahari kanombe yasambo ubwo icyabayeho nuko umukecuru nawe icyo gihe ntabwo yari ameze neza ndibuka ko ari ndi no mu bantu yatumye mpuza abantu b'umuryango uzumva kenshi bananira n'amabuye ariko gutera amabuye ntabwo ari amabuye asanzwe nyine ni ukuvuga ati buriya niwe nyirabayazana bo ubwo icyabayeho rero nuko twahuje umuryango wabakomoka kuri nyirakamegeri bavugwa mbese muri rarage turawuhuza ni nawo umuryango uvugwa none tumaje kuhuza twakoze inama zigeze muri enye iya nyuma na nyuma niyo yiyongiyo umukecuru yari yadutumye yifuzaga iki yaravugaga ati murebe muri rirage noneho abahawe abo barahawe n'umusaza arabivugiye abatarahawe noneho bahabwe noneho bamara guhabwa ntiyagira igisigara abana twese arabahawe noneho hangari nababonye imbere abariho n'abatariho bose bagabane nibwo butumwa bw'umukecuru dukora inama zigeze muri eshatu iya kane ndibuka neza yuko dukora izo nama hari n'uwabajije ati ariko seshe ko we wenda uzi n'idini ati ubu tugiye kuvuze kugabana ibya kisilamu ibintu byakorwa gute ndababwira nti ikibazo kiza ubajije kabisa kuko nanjye niteguraga kukibabwira ko twe turi abayisilamu tunagabanye mu buryo bw'imyemerere yacu byaba byiza kurushaho iyo nama niyo nari nabagiriye ariko dusesenguye neza dusanga ibyakozwe muzehe yamaje gukorera ye aragabanya umugore muhibye n'abana babo baragabana nta n'ikibazo banafitanye na mwamini yemwe no mubaha no mubatarahawe nta urega mwamini ahubwo nibo mufasha bati abo bantu baramushaka hiki bakaba banzi babariye iyo bivuze bati mukecuru muri mutera hejuru ko ibintu yari bishyize mu buryo ubwo icyabayeho nuko tumaje guhura abantu baravuga bati se kubijyanye n'idini ndababwira rero kubijyanye n'idini ku buryo ibintu byatangiye mu gihe yagaragabanyije agabanya bya kinyarwanda ntabwo yakoze bya kisilamu noneho bari ababonye baragurishije uwo bagurishije nawe baragurisha ni ishema kugira ngo tugarure amazi mu iriba kugira ngo tubizane mu idini byaratangiye buryo kinyarwanda biri buze kugorana ku buryo turi buze kuno kugeraho rwose ubundi se bya kisilamu bikorwa gute bya kisilamu ukuntu bikorwa ubu twebwe nk'abuzukuru nari cyo twagombye kubaza mwamini ariho uyu murumuna wa muze hariho bari abana be bose bariho umugore uri yariho nta n'icyo twagombye kubaza ni nk'ibya leta ubundi se uretse kumbaza ngo iby'idini ibye bya leta byo cyangwa amategeko ya leta abuzukuru tuza ku mwanya wa kangahe ko twese tubizi iby'izungura abuzukuru baza ku mwanya wa kangahe ko nabiri mukecuru yarakoze ikintu cy'ubumuntu agira ubumuntu cyane aravuga ati twebwe noneho haba hatarahawe babone noneho bisigaye abantu bose bagabane ubwo rero n'abasobanura iby'idini none kugeza ubu uko bihagaze mwamini cyangwa se n'abandi bakuru mu muryango mwemera ko hari ibihari byagabanywa ku buryo abo mu muryango bose n'abuzukuru bose babonaho icyo ni cyo nari ngiye kugeraho ubwo noneho tumajije kubona ko iby'idini nabyo byabaye insobe bidashoboka ubwo wagize umuryango niwe ufatiye umwanzuro bati dukurikize irage ry'umusaza icy'ingenzi ni uko umuryango uba hamwe tugakundana tugashyira hamwe kandi n'ubundi twari dushyize hamwe n'udushyize hamwe kereka barabazanyemo kidobya nabo nibakiye ariko nta kibazo burya ngo umukobwa umwe agatukisha bose ni ukuvuga ngo ubwo rero bamaze kubyanzura gutyo twaravuze tuti noneho tubikore uko umukecuru abyifuza tubigabane hashyirwaho itsinda iryo tsinda rifasha uriya mukecuru kugira ngo bajye hariya bakore egisipertize bakore igishushanyo barebe uko ubutaka bungana mbese bazamufashe mu buryo byagabanywa batarabonye babone ni iki hanyuma muri iyo myanzuro y'inama ari naho ngiye kugira ku kibazo cya safi cy'umwe wasinye mu mwanya utaruwe muri iyo myanzuro y'iyo nama twe twazanye noteri noneho noteri arasinya abantu barira ko aranotifiye abantu barasinya abari bahari hanyuma icyaje kubaho ni uko bariya bahagurutse baterekada twebwe ntago tugira gute tubyemera barabyanga batwe tuzajya mu nkiko ubwo urumva ko ibyo ari byo byose ikibazo wari wambajije naho ngaho nawe ugisubirijwemo ko twe ntitwabyanze nibo babyanze nibo bagiye mu nkiko kandi biri mu nkiko kubigarukura aka kanya ngo ubizane mu muryango ujye kubi
cecembwa kuko urubanza rwamaje gutangwa ku itariki esheshatu z'ukwezi kwa 12 uyu mwaka mu mpera z'uyu mwaka hanyuma ibyo bimaje kubaho barabyanga batanga icyo kirego bamaje gutanga ikirego ntibyarekeye aho ngaho bahita batanga ikirego cyihutirwa cyihutirwa niko bakise mu kirego cyihutirwa kirimo hano nacyo barakiburanye urubanza rwihutirwa barakirize umwanzuro baratsinzwe aha ngaha icyemezo cy'urukiko rwemeje ko ikirego cyihutirwa cyatanzwe na Murushimana Ali nure muri umuntu wa Said batamuriza Safina sanza bayiga Said Sibomana Hamada na Twizeye Imana Juma nta shingiro gifite ibyo bamureze byose urukiko rwarukurikiranye usanga nta shingiro arabatsinda ibyo nibivuyeho bahita none ubatangira sasa none ibi bya penali ibyo impapuro mpimbano none rekangire ku bya Safirira urupapuro rwa mbere twarubonye muze hatanga ko nta makemwe rufite n'umuryango wabyemeje hanyuma urugurugo rw'uwasinye rero muri kwa gusinya kopi za reshatu muri ya myanzuro ya nama banze kwemera y'ibyo umukecuru yari yifuje nabo ngo bahabwe twese tubone n'abatarabonye babone twongerwe kandi twari no kubona byinshi byo byiyongera ku byo twabonye cyangwa se abantu bashye bari babonye noneho zari kopi eshatu Safi nagira ngo nibutse ko Safi uyu nguyu uvugo wasinye mu mwanya utari uwe nyirabashumba Safi nyirabashumba Safi ni mushiki wa Basaidi uwo yasinyiye Safina batamuriza ni mushiki wa Saidi hafungwa mwamini gute icyo riko tukigereho asinye kuri kopi ya mbere asinye mu mwanya we ku izina rye kopi ya kabiri asinye mu mwanya we ku izina rye kopi ya gatatu uko bisobanura ngiyinyandiko hano yacyari imbere ya noteri ko iyo sinya ariye abyemera kandi yabikoze yibeshye turi ngiye hanyuma yego wayisomera abantu wenda uhanya ngewe nyirabashumba Safi ufite nimero irangamuntu iriya yatangiye umurenge wa Nyakabanda akarere ka Nyarugenge ndemeza kandi nkamenya ko ari ngiye ubwanjye wisenyeye ku nyandiko y'inama yagutse y'umuryango wa Sibomana Saidi nkuko twari twateranye nk'abuzukuru ndetse n'abana bakomoka kuri Sibomana Saidi ngo twigire hamwe ikibazo cy'inyandiko irage yasinywe na Sibomana iyo nama yateranye ku itariki 15 z'ukwa gatanu 2022 nkaba mpamya ko ewe Nyandwi Rashid Uwineza Neema Mukamana Mwamini nta ruhare babigizemo kuko ninjye ubwanjye wisinyi habamo kwibeshya nsinya mu mwanya wa mukuru wanjye Safina ariko rwose nta wundi mugambi nari mfite ni ukwibeshya gusa iyo ni ya Safi ubwe yisinyira sibyo nako yigaragariza iyo yasinye mu rwego rwo kwibeshya none igitangaje cya kirego se rero gukikihutirwa ntibagitsinzwe batangira ibya penali impapuro mpimbano rwa mbere rwaruru rwa kabiri rwaruru Safi avugamo ko yibeshye hanyuma icya gatatu cyari cyaki nicyo kugurisha umuryango wagaragaje ko ari wari wa nubwa mwamini ubizi atigeza akora amanyanga cyangwa ikosa rya ryo ryose umuryango warabyemeje hanyuma icyo umuntu yakwibaza mwamini yafungirwa iyi sinye ya Safi sinawe afunzwe gusa hafunzwe nundi witwa Nyandwi Rashid mwaramwumvishije washyizwe mu majwi menshi n'ibyo tujye gusorezaho avuga ko ngo yatanze ruswa ya miri niba ngo ari miliyari niba ari miliyoni ariko abantu mwo kagira imana mwo avuga ko ngo yatanze ruswa ngo kugira ngo avemo Haji Rashid yitwa Rashid Nyandwi numwe mu buzukuru wa Said Sibomana uwo mukande ngo Fatuma ari we mubyeyi utubyara nawe yafungiwe inyandiko ya Safi Mukamana Mwamini na nubu ngubu aracyakurikiranywe iyo nyandiko ya aho ngo Safi yasinyeho ikibazwa Safi ntiyigeze ahamagazwa yahamagaje nako yagiye imbere y'ubushinja cyaha ariko twebwe tumujyanye mu rwego rwo kubohora umuvandimwe wacu n'umubyeyi wacu kuriya ni mama wacu turamujyana tumuvanye irunda ikahari ya hejuru ya Nyabarongo turamuzana tuti dore wasinye nguyu na barabyiyemerera yarahageze asanga Mukamana Mwamini afunza amapingo asanga mubyara we Nyandwi Rashid afunza amapingo arari emosiyo z'abategarugoro razizi yarariza aravuga ati shangazi shangazi ni masenge ufunzwe kubera ngewe inye isinye yanjye haje ufunzwe kubera ngewe isinye yanjye kuki se batamfunga ari nge basinye wari uri aho ngaho wenda wabazaga abantu tutavuze izina rye ariko turarizi itangaje cyane yakubizwe n'inkuba aravuga ngo se ngo ni wowe nyirabashumba ndati ni ngewe ni wowe wasinye ndati ni ngewe iyi sinya ni yawe ndati ni yanjye reba n'izindi nyandiko urebe ko bitandukanye kuki se wasinye umwanya utari uwawe naribeshye yaragurutse arataha
yandura ashobora komeza gufungwa kugeza igihe bivuye aho ngo mu bigeza cyaha bigeze mu bushinja cyaha burasuzuma burareba burekura Nyandwi Rashid ariko ngo yari kuwe buri hatanze ruswa ibi ni ibintu batangira ruswa yari yasinye se ubu mukamani mwamini ari he muri iyo signature bwa Nyandwi Rashid kuki ufunga utavugwamo hano nako umuntu udafite uruhare hanyuma ufite uruhare nabyiyemerera akaba ari hanze y'idigimbye nta nicyo kurikiranweho n'ubu mukamana cyabikurikiranwe n'ubu ngubu nababwiye ngo bahamagaje akikurikirwa akibazwa ibigibi ariko twe tubona ko harimo n'intuza ni nakagambana hari cyangwa ibindi bintu byihishe inyuma aha rero muvandimwe hari ikibazo wenda cyavuzwe ku mujya byafunzwe mu 3 nabisobanuye cyambere ni inyandiko Yankira bahizima Mahmud umusaza ubwo yitangiye twabisobanuye byose twebwe turahari byemezo no muryango urabyemeza hanyuma icyakabiri ni yisinya yankira bashumba Safi wasinyiye mukuru we namazina aritirano Safi Safina hanyuma arabyisobanura murebona ni nyandiko iri notifier ntaga ari bihimbano nabwo icyo ngira byose ndabahe intuza gihamye hanyuma icyagatatu ari nacyo nsuzerezaho no kuvuga ngo yagurishije ubutaka UPI ya 17/08 dore ngiye yanditse kuri inde Sibomana Saidi successor Sibomana Saidi uhagarariwe na Mukamana Mwamini iyi nyine ubutaka buragurishwa bukagumya ku mazina y'ubugurishije wabaza uti cyakozwe n'iki rero ubu nacyo kiri mu byamufunze ngo yagurishije ubutaka ngo aragurisha ngo atanga amakuru atari yo mu nzego zishinzwe ubutaka nacyo ni biri mu bintu bitatu bikimukurikirana n'ubu ngo urubanza ruri mu mizi n'ubwo yagihamarajwe umunsi ntabwo tuzi nanone ibyo bamukanira ariko iyopia irahari ntaho yagiye cyakozwe n'iki rero ibyo twagira ngo dusobanure icyakozwe nuko harimo amakimbirane kuva kera turabana natwe twabaye hano twavuye Kinyamirambo ariko twagiye gahera kwa sogokuru twahagera ari umuturanyi bari afitanye amakimbirane na sogokuru ariho ni ukunga nuko nuguze ejo bundi muzehe yitaba Imana n'uwo yitaba Imana uwo kuri urwo ruhande hagurwa n'undi muntu nawe akomeza y'amakimbirane y'imbibi umuryango ngira ngo hino byavuzwemo mu myanzuro y'unama y'umuryango mu myanzuro y'unama y'umuryango aha kuri e abanyamuryango bakaba bemeje ko nta cyaha anga impamvu iteye nuko ku mpamvu bitendese ko yagurishe n'amafaranga agasigara kuri konti historiki bigaragaza impamvu yabiteye nuko bigaragazwa n'inyandiko yo ku itariki 3/3/2023 y'ubuyobozi bw'umudugudu wa Radari ubisobanura byatewe nuko habagaho amakimbirane ku bijyanye n'uwo mutungo aho ubu bagurishije uwo mutungo winjiraga mu kiba mu butaka bwe kwa kundi usanga imbibi zinjiranamo maze buri munsi hagahora mu makimbirane umuhanda uhaciye kuko bahanyuje site umuhanda uhaciye ubwo icyabayeho ni iki hasigara ho agace kandi kari gato afata umwanzuro wo kukagurisha wahaguze kugira ngo amakimbirane n'umuturanyi arangire kandi bimenyeshe kandi yabimenyesheje abanyamuryango dore ko nawe mu bari bagize umuryango batoranyijwe basinyeho nuvuga ngo umuryango watoranyije abantu basafashe umukecuru mu kujya gukemura amakimbirane urumva abanyamuryango bakaba bemeza ko nta cyaha cyabaye huko nta mugambi wo kugikora yari afite ahubwo umuryango wari ugamije gukemura amakimbirane n'umuturanyi ikindi iyo sambu ni nini kuki yagiye kugurisha aho hantu hari amakimbirane ugikibanza ari kinini kuki zubundi atahugurishije hose aho hari za mare magambo dusoza aho handi hanini harahari n'uburyo bwo kuhagabanya birahari rwose uburyo bwo kuhagabanya birahari mu butaka burahari nta n'ikibazo bihari nari ikibazo kindi gihari ahubwo ikibazo barimo gushaka uburyo mu kiganiro nakoranye na Said Yeruka reka ijambo navuze n'uyu munsi ndivuge yego ko nge ibindi gukora nazishima mbona mwese mwabyumvikanye mu kagabana mu buryo bwese mwese bubanyuze yego ariko bitanatanye umuryango ndo ukimuka hiyo okay
icyo mu byukuri ni nacyo urebye umuryango wari wakoze izi za name enye zose nakubwiye zifite imyanzuro yazo wenda mu byihe biri imbere nubyifuza iyo myanzuro zagenda nyiguha irahari naho twaganishaga ni naho rwose kwavuga tudukemura ibibazo urumva ko twaguraguje tujya mu byidini dusanga biri buze gutanya umuryango bigateza promike ndende nduvuga ngo bigateza inzira ndende no buryo itari bukemura ikibazo noneho umuryango wose wiyemeza ko bakurikiza ragi ry'umusaza uko yabiteganyije bahindira aho ngaho ubu bwari uburyo bwose bwo kunga umuryango abavandimwe barabyanze urebye muri iyo nyandiko ari no bavugaga Safi ni mushiki wabo yasinyeho nduvuga ngo nibo batasinye bunyine aba ngaba bari mu kirego urabona ko na Safi atanarimo kuko urabona ko yarabyemeraga hanyuma barabyanze babyanze bagana inkiko sibyo urukiko rutanga uburenganzira ndibuka bari mu ntegura rubanza bari mu ntegura rubanza umucamanza yarababaje ati mwabavandimwe ko byose barabibuye barabyerekanye arabaza ati mwabavandimwe irirage muraryemera bati turaryemera asubira bishura kabiri irirage muraryemera bati turaryemera ikivuga ni ikinyarwanda ndasubira imishura ya gatatu irirage muraryemera bati turaryemera yakubiswe n'umugo aravuga ati narizi ko ugumutana ryemera narizi ko mutaryemera nuko cyari kuba ari ikibazo wenda abantu bahandurirwa kariba atari ko niyo muryemera se nka we yakababaje ati icyo mupfa ni iki cyangwa ikibazo gihari ni iki bo okay yarabwo byabayeho ngaho baravuga ati ni uburenganzira bwanyu niba mwakumvikana nicyo twabagira inama nk'ibwo busabe bwawe nibwo bavuga ati hanyuma ibintu ko ahagurishijwe amafaranga miliyoni 10 ari kuri konti yego kuri BPR byose byaba ikihe kibazo niba mu byagabanywa nawe ntarimo binavugwa hano mu myanzuro y'inama iyo umuryango ivuga ko ategereje kuzagabanywa nk'uko iragira kuvuga ngo mu bigabanywa mu mutungo wa rugabanywa hari n'amafaranga y'ubwo butaka ari kuri konti ari kuri konti na historique yayo iri muri dosiye zose ziburanwa mu rukiko arahari yuko aya mafaranga ari kuri konti ntiyigeze akurwaho n'ifaranga na rimwe no mu bibazo umukecuru arimo n'umwavoka ntabwo agira umbabare rero dusozereze cyangwa se mvuge ku kantu ibintu bimaze iminsi bivugwa by'iterabwoba ngo kutugirira nabi kugira gute rwose ako kantu nyirabyubushije ahubwo ngiye ngira ubwoba ahubwo kuko mu buzima bwanjye ngiye ndivugira ngiye ubwanjye no kwica imbeba no kugira gute n'ikintu kingora kuva rero ngo umuntu ngo bamugire nabi kuri umunyamakuru twese dufite ubwenge buzima dutekereza aravuga ngo nyakuri kugira video zizahise Saidi avuga ngo ubu ngubu rwose twe tumerewe nabi agahuruza na nyakubahwa perezida wa repubulika ngubu ngo ntidufite umutekano mu gihugu gifite umutekano yabujijwe nande uyu mukecuru ahubwo niwe wishinganishije kandi mu nzego waraza kwishinganisha mu itangazamakuru no ku mbuga nkoranyambaga ziramufasha iki se umukecuru we yanditse ibaruwa yishinganisha kubera ibintu yagiye ahura nabyo kubera imugambo yagiye amugeraho ngo agakecuru ubundi kapfuye ngo tukagabana ibyacu ahubwo ibi byose bakora no kumuhimbira ibi bintu byose nk'imirimo ko mpimba adafitemo n'uruhare barazi ko arwara pressure bazi ko arwara isukari diabete bazi ko afite izabukuru n'umukecuru ukuze barashaka kumu stressa ngo apfe hanyuma bigire ni icyo ngicyo bashaka hanyuma ko nicyo nabazaga ni umuntu uvuga ngo umumotari narabyumvise hariya ngira ngo nawe urabyibuka ngo umumotari ngo arashaka ngo yaragiye kumugira nabi ngo kandi ibyo birasanzwe n'ibyo abavandimwe be ngo kuri munsi moto igenda mu muhanda w'iki gihugu cy'u Rwanda mu mujyi wa Kigali idafite plaque ni iyihe umumotari ugiye utambaye ijiri iriho nimero ninde umumotari wambaye kasike itariho nimero ninde ni iyihe nimero ya kasike jire moto plaque yigeze afata akajyana mu nzego zishinzwe kurenganura abantu ribu n'ahandi za polisi ati dore rwose merewe nabi ni hehe guhimba himba ibintu ejo nabonye ubwo yashyizeho ngo bamuteye ngo bamena giriyaje ngo bagira gute ngo bagira mubwire ngo muvandimwe uyu munsi abajura bariho ejo bundi nireberaga ku kinyamakuru bagaragaza abana b'imyaka 17 kwa kuri 19 bageze kuri batandatu bose bageze kuri batandatu bari bafashwe bambura abantu bashikuza abantu bibahana aho nabo nibazi we ni umuryango se umuntu uzaba wamuterereje ni ko tuzatwaba wamuterereje
hanyuma ikindi hari ikintu yavuze aharabika abantu kuko nicyo kintu cyanatumye tunirwa kwihangana turavuga tuti natwe turi ko kuko ikintu cyaruswa arashinje inzego zose mpaka akavuga n'amazina y'abantu n'inzego z'ubuyobozi ngira ngo arabyumvise muri ikiganiro cy'ambere ngo abantu batanze ruswa ngo batanga ruswa ariko ni wakoze neza ukajya umubaza ibimenyetso afite ati ndakeka muri Islamu rero inna dhanna akzabul hadis gukeka nicyo kinyama cy'ambere kibaho bivuga ngo rero ibi byose no guhimba no gushaka gushyirishamo abantu no gushaka kugaragariza ko kugaragaza ko we yarenganyijwe yapfuye byageze ukundi nyamara ibyo byose nta kibazo kirimo hari ikindi yigeze kuvuga ngo hari uwavuze ngo nyina cyenge ngo ntazafungwa kwa hali na mali urabyibuka ngo kwa hali na mali bivuze icyo bundi ehe nibyo ndacyagwisobanura nitangira n'ibimenyetso ubundi umuntu avuze ngo masenge ntazafungwa cyangwa zizakoresha uko ashobora gukora kose wundafungura kwa hari na mali sibyo icyo bisobanuye ubu ndagira ngo mbaze ninde mushobora kwishimira ko nyina afungwa nyirasenge nyina wabo nawe rwose siko bimeze umwana twari mu nama yabivuze turi muri ra nama aravuga ati mukoresha uko mushobora gukora kose kwa hari na mali umukecuru wacu ave muri gereza sibyo natwe turakoresha uko dushobora kwa hari na mali dureka duhere kuri hali icyo bivuze nuvuga ngo kukimenyetso cyose cyangwa ikintu cyose gifatika sibyo gikorwe mu kecuru wacu avemo icyambere cyakozwe ni iki uwo ngo wabivuze yitwa nawe Saidi sibyo aba mu Bubiligi icyo yaragambiriye ni iki hari muri muziko uwo n'umwana wasanze bahiga Shaban kwabonye ko sanze bahiga Shaban ari imfura yande ya Sibomana kuri nyirakamegera ari wari umukuru w'umuryango none rye rino rage original n'ubu ngubu baracyari fitwe na mukuru we yahise kwa hari sasa niyo ushaka gusobanura ahita yataka uyu mukuru we tanga iryo rage kuko risobanuye ibintu byose uyu mukecuru wacu ntabwo yakagombye gufungwa rya rage bigeze hari ibintu byose byasobanuka ni hari yavugaga mali yahise avuga mali ni umutungo yahise avuga ati uwo mu metre mufite simuvuze izina kuko ntabwo ari intumwa ati mwongereho ni ngenda mwishyura so umutungo akoresheje ruswa siri ihanga wabihuze gute na ruswa umuntu avuze ati umukecuru wanjye avemo hari na mari mushakira ibimenyetso ikimenyetso cya mbere ni iragira risobanura ibintu rize urifite arabuze ukorera mu muryango wabo n'umukuru urifite kuko se niwe twari umuryango ryariwe abizane ribuhotora umukecuru wacu mari ngewe umwavoka mwongereho undi bunganire ibo umukecuru ararengana byabivuze na ruswa gute reka twebwe nk'abanyamakuru tugumemo hagati abakurikije ikiganiro byane twagiye na Saidi barabyumvise n'ibyo n'ikiganiro tugiranye na Sheikh Gatete Musa baracyumvise reka mvuge ngo nabo baraza kugira icyo bikoreramo reka twe nk'uko amahame mugabo dusaba twe kugira uruhande tubagamira nayo mpamvu twaraza kuvugisha impande zombi kugira ngo twumve buri ruhande icyo rubivuga numva nagushimira nkashimira bakurikiye ikiganiro cyabi cya mbere ndetse n'iki ngiki nabaza kuza kumva niba ngombwa ko hari ibindi tuzakora kugira ngo ukuri kumenyekane ndetse nakubwiye ngo byazaba byiza nsoje nkoze inkuru ivuga ko umuryango wasanze ibyo wapfaga nta shingiro ukaba wagabanye mu mahoro bumvikanye bitari mu nkiko bitari gufungwa n'ibindi yaza ari inkuru nziza nazatangaza nyuma y'ibi byose niyo yazashimisha kurushaho reka gushimire shehe nanjye natangiye mbashimirana nasoza mbashimira mu by'ukuri natwe nk'umuryango urabona uko ngana uko nanjye ndakuze byari byose inkuze cyane ariko mu bo tuvukana nubwo nanjye ndi mu myaka yo hejuru ibyo baranabinyubahira ariko mukuri ntako tutakoze ngo mu byukuri ibibazo tunabirangiriza indani ngewe njyana ntegura n'iki kiganiro cyangwa se nifuza ko mbere y'uko nguhamagara nanjye nagira icyo mvuga kuri ibi twe twagerageje turavuga tuti ibintu twe kwishyira hanze twe kugira gute ariko tubona none n'umuvandimwe n'abavandimwe batangiye kurenga imbibi bahimbira abantu ruswa badafite ibimenyetso bavuga ibintu ngo bagirirwa nabi ibintu bitariho mu muryango none ibyo bidutera natwe kuba twavuga tuti tugira icyo tuvuga n'abantu bamenye ukuri kandi nizere ko abadukurikiye n'abakurikiranye n'ibiganiro byahise ukuri rwose Saidi ejo yasoza avuga ngo
urubazo ngo iki kibazo ngo numukuru w'umudugudu yagice ngereka nsoze mvuga ngo reka numukuru w'umudugudu natwe ubwaje twari twagiciye kwakirangira hataje mu rugwego na rumwe aho ubona twebwe turi mu bana batahawe umunani nkuko iragira ibivuga nta uterehejwe mu kecu nta umufungisha nta umuhimbira nta umugirira nabe ahubwo turamufasha tukamurengera kubona umubyeyi wacu n'amaraso yacu ariko nasoza ngaya abantu bavandimwe kuba bakwifuza ngo umukecuru wabafungwe n'ejo warabyumvishije ngo arongeragemo ngo ahubwo si wowe nyine ahubwo iki kintu umucyumve n'abadukurikiye nabo bakinote neza kuko bari abavandimwe hari uburyo bajya beta imidu y'umukecuru ari nacyo cyatumye yishinganisha bakamutumaho ubutumwa bakamubwira amagambo kandi bukamugeraho none stress igapanda pressure isukari bikakamirirwa nabi kuburyo ngo tuvuga tutahubwo abantu bazamwicisha nubwo atamugira icyo amukora ariko stress bamutereye nyine zamutera ikibazo ubwo bakavuga bati barafungwa kwaje kuno ese umukecuru ufite imyaka ingahe umukecuru ufite imyaka ikabakaba 70 na iyi 70 na yose ngihita ngo ni mama wacu rewe uko ngana uko ubwo bakwibaza kangana ate ariko nshimire cyane ubwo rero ntavuga nti ugasoza biba ngombwa ko twongera kuganira rwose imiryango irafungurira ubundi muzongera mu imiryango irafunguye ariko ntibe batangaze n'ubu ngo bahamagawe ubusharidera bivuze ngo barahamagarwa kandi bari batari bahamagarwa kuko nyuma yo kubivuga tubona telefone ziraje ngo sumwe uri buhamagarwa si bariya gusa ngo hari n'abandi dusabire nibaza turaba dushimira Imana nibataza kandi nanone ibimenyetso birahari tongera tubitange n'ahandi hanyuma ubwo abazashinja kari ruswa ibintu babitangiraho ruswa y'iki yo kugira ngo usobanure iki ugura iki ukuri kwambaye gusa murakoze murakoze bashe murakoze ni mufashe dushimire babahanga Relax Life Center mururu rugo nuwazahaya havarinjege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze bazahajwe na amibe igifu umwijima indwara z'ubuhumekero ibibazo byo kutuza inshingano z'abashakanye indwara z'imitsi n'izindi bakazibamururaho bakoresheje inyongera mirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress bafite hydrotherapy machine yirukana ibinure amaraso agatembera neza ikaringaniza umubyibuho ugaca ukubiri n'indwara zikomeye nka diabetes hari kandi detoxification isohora imyanda mu mubiri dore ko burya 30% by'indwara ziterwa n'iyo myanda bakagira fitness machine zikangura ibice by'umubiri bidakora neza bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngutahe ntacyo utaka uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center telefone ni 0788 23 63 68 iyi nimero iri no kuri WhatsApp Relax Life Center inzahura buzima V&A Truth Masons Company Limited Murangiza inzobere mu mirimo y'ubwubatsi n'indi ifitanye isano na abahanga bagukorera plan design inzu yaba iy'ubucuruzi cyangwa iyo guturamo bakaba banagufasha kuyubaka cyangwa kugukurikiranira imirimo y'ubwubatsi kugira ngo uzayitahe yuje ubuziranenge V&A Truth Masons Company Limited kandi ni kabuhariwe mu gupima ubutaka igatanga na serivisi zirimo guhererekanya ubutaka gusaba guhindura imikoreshereze yabwo guhuza ubutaka kubugabanyamo ibice n'ibindi nuhangayikire kandi byangombwa byo kubaka ibyo kuvugurura cyangwa ibyo gusana nabyo bishinga abanyamwuga babigushakira imirimo yawe itadindi V&A Truth Masons Company Limited bakorera ku Ruyenzi mu karere ka Kamonyi muri etaje ibanze bumuso uturuke Kigali telefone yo ni 0782 8713 77